isasaba zirita ziri fair yari match ubona y'imbaraga ediho baramuzi ku kibuga St James's Park first of urebye mediane ya Newcastle wahita kubona ko ikiribuze kuva muri uyu mukino ko kiribuze gusaba Man City gushyiramo imbaraga Pepe yari yishe impande uruhande rwe rw'iburyo arushyiramo Bernardo kugira ngo arukine agaruka mu kibuga baha imbaraga zo hagati mu kibuga bitewe nuko Newcastle yari yarinye Sandro Tonali warutangiye matche ya mbere muri Premier League uyu mwaka akina na Bruno Gomes na Joelinton wabonaga ko nabagabo ya mbere cyane ya kabiri Tonali muri Premier League ni ya mbere muri Premier League abanjemo kuzindi zose yaza gasimbuye je narasimbuye kuko ava mu bihano yaje ahita kena match ya FA Cup bagiye mu nanoti ndimo kwitiranya namwe yanatanze mu assist ya Joey Lokaego so ubona ko median yari irimo ikintu kitwa imbaraga pe ibayike gundugani bakoragaho byibuze umuntu wagerageje ni Mateo Kovacic ubona ko Mateo Kovacic ariteguye yisezo ari mu bihebye byiza yiteguye kuzafasha Manchester City urugamba rwa ariko no kuwa gatano turangamye no bwiraga n'umukinyo gufasha City mu kibuga kukangana mediane yaba ari Mateo Kovacic ahubwo iyo beza kuza gukunda akaba yarafite undi muntu utari rikore wisahari nanye nibyo n'ikintu yafataga kwa kundi bakora biri umudefenseur akaza gukina hagati Manuel Kanji yazaga kubegera ariko wabonaga ko Still Newcastle mu kibuga hagati ya Benpoje kiri kitwa imbaraga Newcastle ifite Drenton yakoraga pressing umupira abyiganiye n'umuntu umusore Bruno Gomes agahita ukuraho yakuraga agahita uha Sandro Tonali Tonali akawutwara wabonaga ko byibuze kuko urebye nk'imipira Tonali yahinduye kwa Jacob Maff cyangwa se kwa Harvey Barnes iyo baza kuba clinical mu cyo cyambere birashoboka ko bari kuba babonye uburyo bw'ibitego Man City yaje kugaruka mu mukino itangira kubona bwa buryo bwayo iravuga ati umuntu wenyine dushobora nokunyuza umupira kwa Jack Grealish Waraka ko Jack Grealish ni wafashaga Man City kugira ngo byibuze ageze umupira mu kibuga cya Newcastle United kibuga cyabo kigoranye kigoranye match ya 11 batatsindirwa muri Premier League cyabo kiragoranye cyane rwose mu buryo andi mahirwe n'ubugaraga nagize buriya nuko ni nyine nibyo byago by'ikipe nuko bayitara bitara musa tukaragiza Alexander Isaac bigasoba Godon ari rujya kuri point ne equipe ya Man City kujya gukina udafite Rodri utanafite Kevin De Bruyne biba inshuro ya gatanu nta match nimwe bigeze batsinda mu mikino itanu heruka bakinye batabafite ariko nanone kongera gukina n'ikipe ya Newcastle United navuga ko yagize umwanya uhagije wo kureba exercice eshatu ebyiri ziheruka kuko Man City ikinyimikino ibiri ijya ikinita itatu ijya gusa yaba Inter de Milan equipe defender yaba Arsenal equipe defender edihu manya kwere yaba bonye ama video hagije wo kwita kureba icyo City zira kugira ngo ntibone ibyo bitego kindi kibazo City ifite mu no mwaka apari yabo bakinye babiri ibura bingenze muri squad yabo yaburaga muri no minsi irimo iragendera kuri Haaland Haaland amaze gutsinda 76% by'ibitego City maze gutsinda kandi Haaland akira nabo badefenseri barebare Fabian Schärrer ndetse na Danny Bam byagaragaye ko iyo yakina abo badefenseri bamushyiraho umubiri bafite agatuza kandi bajya kureshya nawe umusaruro muzonzerega ni Gwema Heres yego Gomes yamwatakaga mbere Biriko defense mwegera. Numva Newcastle ifite abasore bafite iyo gabari, Sandro Tonali nawe numwe muri bo, Bruno Gomes, Joelinto, Danny Bam, Fabian Schär, kongera aho bajya kuraba bari guhura ni ba Ike Gundogan ni ba Rico Lewis ni ba Bernardo Silva, ukabona ko arabonamo creativity kuko Kevin De Bruyne kina ha City ashobora kuba yatanga ya pass mutatekereza ko yatanga. Ide broka yarinye ba adversaire yashyizeho ariko ku munsi wejo bundi City yakoraga ku mipira myinshi ariko bidafite icyo bitanga nk'umusaruro equipe ya Newcastle ifite umunyezamu mwiza Nick Pope wagufasha muri reflex zo kuba mwaterera inyuma mipira akaba yakuramo umupira nk'umupira wa Valdiero yakuyemo no umupira utangaje umupira wa Bernardo Silva n'indi mipira itandukanye ne equipe navuga ko yari yiteguye mu buryo buri defensive ku buryo City yari ifite ibisubizo bike yabishingiye ku bakinyi babo yaburaga hagati mu kibuga ubona ko Newcastle iza kuba yabona nka rutayizamu Alexander Isaac shobora kuba yari bubonere zirita zirenze izo yabonye n'umukino bagiye gukina Pep yarayatangaje ko Rodri atamufite uyu mwaka wose w'imikino kubera imvune yagiriye mu mukino w'ikipe ya Arsenal byaratunye n'umunyamakuru nyuma y'umukino bimubaza ati se koko wabuze Rodri kandi na mbere yabivuze ati ndabizi ko muzabimbaza cye mu kumusubiza rero aravuga ati uko bivuga nayo niko mbitekereza
umunsi tuzaba twatsinze tuzaba tutamubura ariko niba byatunaniye gutsinda nuko tuzaba twabuze Rodri deja ku mukino wa mbere kuva yaramugaruye nubundi ahise bwo turashyiramo n'uwarisana ko atawurangije ugahita ushyiraho n'uyu nguyu wa Newcastle kurikiyeho atabashe kubona amanota last season bakiye imikino ine badafite Rodri itatu barayitsindwa kandi muyo batsinzwe harimo n'umukino wa Newcastle wo muri FA Cup ni Rodri navuga ko kuri ubu ngubu atanga ubuzima muri Mediane ya City kuko afite ukuntu atuje afite ukuntu ari umusore watuma n'abandi ba createurs bari muri Mediane ya City babona umwanya wo kwisanzura gukina kuko numwe mu bantu bashobora kuba bajya muri zoko komba physique ikina ashobora kuba yatanga umupira neza ndetse azi n'uburyo atembereza umupira kuko afite ubushobozi bwo gutwara umupira ku kirenge bikaba byakurura adversaire kuza basanga Rodri hanyuma akaba yatanga umupira kuri aba createurs ba City bakaba badebloka defense baba bashyizeho kuri adversaire ariko kuri ugiye kureba kuri Bernardo Silva kuri aba Kovacic abafite ikintu bashyama akantu ko gusa nkaho batindana umupira equipe yindi kaba yakire group ariko Rodri ugiye kureba uburyo ashobora kuba yadebloka za match za naniranye gutera ya mipira iri inyuma y'izamutatekereza kaba yatsinda icyo gitego nk'icyo yakoze kuri finale ya Champions League ari n'indi mikino itandukanye yagiye atsinda mitego nk'ibyo ngibyo ku munsi weje bundi bara mu misinze bigaragara mu kibuga Rodrigo ikina Man City si uwo mutuzo gusa ni no buryo bwa possession ikinirwa hehe buriya hari abakinnyi bashobora kuyobora ekipe muri possession basho cyane cyane umukinnyi uyobora possession mu kibuga hagati uwo mukinnyi aba ari umukinnyi mwiza cyane kurusha abandi bose ari nacyo ari nayo karite uyu muhungu arusha abandi ba holding midfielder bariho bose bo kwisi nukuvuga ngo ashobora kuyobora kugira uburyo bwa possession bwo mu kibuga hagati uburyo akinana na nimero 8 we akamusubiza umupira uburyo akinana na nimero 11 we na nimero 7 we n'umudefenseri w'iburyo n'uwibumoso naba central defense biwe nukuvuga ngo niwe kiraro kiyobora possession ya Man City ariko nubireba Matoko Vasic kina harimo ikintu bita mu mediateur Beni ufite ukora nka nyine ufite balance nubwo ngo Rodri ari muri mu ba midfielder batanga balance bashobora gutanga mu busatirizi bakanatanga mu kudefend ibyo bintu rero muri Manchester City nubwo bafite ba mediateur benshi ariko ntibafite ubikora byombi offensively Rodri mu buryo bwe uko Rodri yatse nk'umuntu yubatse nk'umukinnyi hagati mu kiga uhagarara defense ari bita umu defenseur umu mediateur wangu numurinzi wa defense burya abarwa nk'umu defenseur ariko none iyo barimo afite umupira Rodri ahitaba utangira umupira mu gusatira umutangiza ubusatira niwe Man City tangiriraho rero iyo uyo profile muri Manchester City na wundi muntu yambaye none ahangaha wundi nyine ikintu cyashoboka ko byashoboka nuko bashyiramo abantu babiri abo babiri rero numu ufite 50 numu udefend 100% nundi ushaka kwafasha kwataka 100% igitekerezo se cyagundogani na Matoko Vasic ntabarimo sicyo igitekerezo ibinyo byashoboka byo gira ngo Manchester City bashe kubaho muri iki gitarabona Rodri nu gutunga wa mu defenseur wa witwa Johnson Stones hagati mu kibuga na Kovacic bombo ko ari babe cyangwa se Kovacic cyangwa se Johnson na Gundogani niko bwonyine babona iyo balance naho mu gihe cyose badafite nago bizapfa hari match bazaje batsinda kuko Klebe yose nago zikina kimwe hari match bazaje batsinda pe kuko nundi bamaze kugira barafite amanota arenga 10 nangaye badafite batamufite Rodri kuko match yabanje mu Arsenal gusa izindi match nyine bari bazitsinze siko se bimeze ariko hari match zaje zibagora ikindi cyakabiri mental amakipe yose arabizi ko nyine Manchester City afite Rodri ariko mbere babaga babizi neza ko nubwo atari gukina ariko arahari even abakinnyi bakinirwa bagenzi be reka nakinnyi babyumva ni ukuyifatirana n'abakinnyi babizi bavuga ngo nta nubwo atatangiye mu kibuga ariko turamufite kuri bande turitozanya nawe tuzi ubuzima bwe ariko ubu ngubu arabizi ko batamufite bagereranya umve kano kantu Benjamin byibuze bavuga ko Rodri muri ku munota abarirwa byibuze ku munota abarirwa passe 18 abakozi nukuvuga ngo byibuze ugereranyije muri Premier League niwe muntu ushobora gukora passe nyinshi mu kibuga hagati azihanahana n'abakinnyi bagenzi be azi gutembereza nukuvuga ngo ni urwego rw'umukinnyi equipe ibura
totale mugahe tubibona ukipe bura uwo Manchester City burikaba ituzuye ni Rodri ni Rodri kuko warabibonaga ko Matovic Vasica aragenda agatanga umupira aratinda Chamorante bigasaba ko Gundogane agaruka kugira ngo amufashe aha ndi Rodri yababwiraga ati mwe muhagarare hariya mbaho umupira hari ha Gundogane gano bari Kevin De Bruyne nabyo tugenda naye nindi yeremo none kindi gitangaje rero kwa kundi ekipe yakoze block babonaga uburyo ba blockora ekipe umupira bakaho umugarurira akabashakira uburyo bo bahagarara kuko we azi gutinda umupira afite yoga bari araza guha kanje umupira agenda usabe ahugarure ahuhe Kevin De Bruyne naburahana awushira awumugarurire we ayongera we Phil Foden Foden naburahana awushira awumugarurire ariko kugeza kuri icyo kintu Matoko Vasic yashakaga agatanga umupira ugasanga nawe yagiye kurwanira umupira yagiye ku yagiye kwihisha ugasanga rero ya Mediane yabo narabibonye ndavuga nti Pepe nadashaka umuntu uza guhagarana na Matoko Vasic abe Mateus Nunezi burangiye nabonaga ntabwo yabari Nunezi hano none simpamva atagirira icyizere Mato igihubura ubura abo bantu babiri buriya ahubwo ngiye ho gukira bataka Jeremy Byiri na Kevin De Bruyne muri ibi biho kugira ngo mbe inkoresha Gundogan ankoresha Nunezi ya ndanje nibyo nabonaga nabonaga Nunezi buriya agira n'imbaraga z'umubiri ari bona Genesis agira n'imbaraga z'umubiri ariko urabona ko Gundogan arashaka gukina cyane nka urumva no muri equipe no muri yero no muri yero Gundogan iki kimwe aracyafa abadaje batangira gutangira kubona balance neza Gundogan ya defense your offensive defensive ariko Gundogan atanze umwanya abagahaje mu Genesis Gundogan umukinyi mwiza utashidikanya ariko nangana gakifite zambaraga zo muri defensive nkuko yabikoraga kera kuko Gundogan kera no izuka ibikova zicara gukina ni Gundogan ukinaga ibikova zicara gukina na Man City ni Gundogan ari gubakinira ariko nangaho Gundogan ibyanye n'imyaka ageze mu nari turning ye nago agifite zambaraga yajyanye yagiye afite birasaba rero ko Pep azaguza gushakira ikibizo hano sipe ni nziza irakira isanzwe yo anamusubize n'inyuma aba agira tentative zo gushaka ibitego yari gukinira inyuma noneho ubwo ubona bitarimo birabara kimwe kuri kimwe hagati y'ikipe ya Man City ndetse n'ikipe ya Newcastle reka twumve umutoza Pep Guardiola I miss Rodri for his qualities, but today the physical presence was. Yego twabuze Rodri nyine uyu munsi twabuze ubwiza bwe muri uyu mukino ibyo tunayovuyeho muri uyu mukino rero uko byari imeze ari umukino wakinirwa hagati cyane ariko bakakinwa n'imipira miremire iba kwizamu rimwe ijya kurindi ndetse na Mediane yacu ari imeze neza kimwe n'iyo twari duhanganye nayo yari imeze neza niko umukino wari umeze twatangiye minota nk'15 ya mbere tumeze neza nyuma yaho tubona amahirwe turi mu buryo bwinshi tuza kubona n'igitego nubwo twagorwaga n'imbaraga umukino wari uriho nyuma yo kubona amahirwe gutsinda igitego cyiza twaje guterwa penalty ariko na nyuma utugerageza kwitwara neza indi minota nk'12 aramahirwe twabonye yaba ya Phil Foden yaba ya Bernardo ariko ntibyakunze ibyo byose ntabwo byakunze ariko tubonye inota So no mutoza w'ikipe ya Manchester City bamwita Pep Guardiola. Mukanya gato n'umukino w'ikipe ya Chelsea ikina n'ikipe ya Brighton. Mukino warangiye rwose twita ni nyinshenzo Maresca mwitegure. Twita za Enzo Maresca gusa araho byageze nanjye ntangira gutekereza ko atari navuga ari wari.